Najya guha ikaze udukurikira hano kuri Gringo TV Show. Nk'ibisanzwe nitwa Gringo. Nagira ngo nzimubwire ko iyi ariyo YouTube channel imwe rukumbi mu Rwanda yihaye intego yo kuba yatangaza amakuru yizewe kandi y'ukuri. Niba ukunda ukuri rero ntahangaha wahageze, kura subscribe bityo ujye ubasha kubana natwe umunsi ku munsi hano kuri Gringo TV Show. Tudatinze rero, uyu munsi wa none tugiye kuvuga ku nkuru zitandukanye zigenda zivugwa kuri The Ben ndetse n'umukunzi we Pamela. Inkuru zigenda zigaruka ku bukwe bwabo, uko babubona, uko babona buzagenda. Mbese usanga abantu benshi babatega iminsi bavuga ko bashobora kuzagenda nabi, bashobora kuzagukora nabi ntibibashimishe. Gusa kuva kuri Gringo TV Show urasobanukirwa byose. Banatuma ikiganiro rero kirebe mpaka kirangiye kugira ngo ubashe gusobanukirwa akantu kandi kavugwa muri ubu bukwe. Tuguhaye ikaze. Uyu musore The Ben ni umwe mu basore bakunzwe cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, urugero nka ba Meddy, ba Bruce Melody ndetse n'abandi bahuriye muri kariyeri imwe y'ubuhanzi. Uyu ni umusore rwose ufite abantu benshi bamukurikira ku mbuga ze umunsi ku munsi, ndetse n'ubuzima bwa buri munsi ubona ko afite audience ifatika. Uyu musore rero nk'uko Imana yabivuze ngo ntabwo ari byo ko umugabo aba wenyine, yagize gutya afata umwanzuro wa kigabo, umwanzuro rwose mwiza wo kuba yashaka cyangwa se wo kuba yasezerana akagira umufasha uzajya uramufasha umunsi ku munsi. Uyu mufasha we rero yifuza kuba yashyira mu magufu baha nta wundi yitwa Pamela. Aba bombi ubona ko bakoze couple nziza rwose iryoshye ibereye ijisho, bitewe n'ibimenyetso babagaragaza ubona neza neza ko bakundana. Bityo benshi batandukanye bakaba babafatiraho urugero, bakabafata nka role model wabo bitewe n'uburyo kiba bagaragaza bitwara mu nyenga urukundo umunsi ku munsi. Gusa n'ubwo bimeze gutya, n'ubwo tuba tubona ko bakundana, n'ubwo tuba tubona ko hagati yabo buri umwe yita ku wundi, ntihabura amagambo agenda avugwa rwose, amakuru agenda atambuka avuye iyo ngiyo aba agiye yihisha, bavuga ati ubukwe bwabo ntibuzagenda neza, ati The Ben yabuze amafaranga yo guha umukobwa, yamuguriye imodoka ihera muri majerwa bitewe n'uko bamusoresheje bamwaka amafaranga agomba gutanga ngo abone guhabwa imodoka. I surprising mu Pamela akakomeza kuyabura, ibi byose biba nk'umutwaro ugasanga mu bitangazamakuru ni ibi ngibi bivugwa. Mu mbese ukabona yuko isura y'ubukwe bwabo neza nishobora kuzaba atari nziza. Tubona ibintu ugahita ubona neza neza naho byerekeza. Rero kuba tubona munsi wa none bari guca mu bintu nk'ibyo, mu bibazo nk'ibyo, uhita ubona ko n'ubukwe bwabo bwazagenda ukundi kuntu bitandukanye n'uko ubu bwabo bifuza cyangwa se babuteguye. Garutse ku by'iyo modoka Range Rover The Ben yari yifuje ko yahamo impano umukunzi we Pamela. Yayitumije Dubai, imodoka nshya cyane rwose arayitegera igera mu gihugu cy'u Rwanda, ari ready kuba yakora surprise ngo ahe gift umukunzi we. Agiye kwira muri majerwa bamutotarira amafaranga agomba kuba yatanga kugira ngo ahabwe imodoka. Gusa still amakuru akomeza avuga ko yayabuze atarayabona kugira ngo imodoka ayikure yo, nuko abone ko yayiha umukunzi. Uyu munsi wa none ibintu byaheze mu kirere, intego yari afite ntabwo yabashije kuba yayigeraho. Ni ibintu bibabaje cyane kuba wategura gift ugasanga ikibazo nk'icyo kirabaye, iminsi bigenda ishira igihe kiba kigucika. Ni ibintu rwose bibabaje ku rwego rwo hejuru, buri wese kwihanganira byamugora. Tugendeye ku mafoto n'amashusho tubona ku mbuga nkoranyambaga zabo zitandukanye, duhita tubona neza neza feelings baba bafitanye hagati yabo bitewe n'uko tuba tubibona ku mbuga nkoranyambaga. Yaba ugiye wishimanye n'umuntu uko biri kose uhita ubigaragaza, bikaba byajyanze kuko akenshi bavuga ko amarangamutima utabasha kuyahisha burundu, ari igihe akurenga agahita ajya ahagaragara kandi urapanze kuyahisha. Reba abo ngabo bo rwose fully barayagaragaza openly ku buryo buri wese ayabona akabona how they feel hagati yabo bombi, uko umwe yiyumva mu ndi. Mbese nta mpamvu
yo kuba bakwishira gati yabo ibirero ubwabyo twirengagije ikibazo cyo kuvuga ngo ibintu sho kutagenda neza n'ibibazo runaka mu bukwe ben sho kwa afitanye ibibazo byinshi bitandukanye n'abahanzi bagenzi be competition n'ibindi ubona yuko akakantu rwose nako ari keza n'akantu keza babashije kugeraho nka famiye cyangwa se nk'abagiye kurushinga nakwifuriza buri wese ko rwose nawe yakagira n'akantu keza cyane. Gusa umunsi ku munsi uko iminsi igenda ishira usanga ibitangazamakuru bitandukanye bisubiza amaso inyuma bikareba mu mateka mu bukwe bundi bwagiye buba mu gihugu cy'u Rwanda. Nibwo rwose twagiye kubona tubona umunyamakuru wa 3D TV Mr. Fatakumavuta yibajije niba ubukwe bwa The Ben na Pamela butazamera nk'ubwa Knowless na Clema, dore ko avuga ko ubwa Knowless na Clema bwo bwari bubi cyane aho bari bakinze imiryango y'aho bwari bwabereye. Bavuze ko nta munyamakuru n'umwe ugomba kuba uburimo, neza neza barababujije babima kuba bahagera ngo bafate amafoto n'amavideo, dore ko bavugaga yuko n'uwaba udafite kamera gusa ari umunyamakuru atemerewe kuba aburimo, ngo n'ijisho rye ryabasha kubona byinshi akazabivuga mu bitangazamakuru. Mu bukwe bwa Knowless na Clema rero babukoze ubona ibiti byuzuyemo abanyamakuru batandukanye baje, mbese barimo barakoresha ibyuma byabo ariko bari mu ntera bari mu birere kugira ngo nde babone amakuru yo kuvuga. Rero ubukwe ni ubukwe bitoroheye abanyamakuru habe na gato, bityo rero babibaza niba na The Ben na Pamela atari ko bizagenda bagahita itangazamakuru ngo rihagere rigire amakuru rifata kuri ubu ubukwe bwabo. Gusa kize mu nyurabwenge zanjye mbona atari ko ubwabo bwaba bumeze, mbona buzaba bumeze neza kurusha ugereranyije n'ubwabo ngabo bwabaye, kuko nabo amakuru abageraho babona ko babinenze. Rero urumva ntago habaho kongera kubaho ikosa nk'iryo, kandi nabo bababona icyo ibitangazamakuru bigenda bivuga ku bukwe umunsi ku munsi. Dusoza ikiganiro cyacu rero cy'uyu munsi wa none, nifuzaga ko twakwifuriza iyi couple igiye kurushinga, tukayifuriza umugisha, tukayifuriza kurambana, kubaho bishimye banezerwa hagati yabo, kubaho bakundana nk'uko babigaragaza uyu munsi wa none. Dore ko muri iyi minsi usanga imiryango irimo kidobya, irimo umwanzi satani, satani kwigabamo ibitero byinshi bitandukanye. Rero icyo twabifuririza twebwe ni uko barambana bakabana neza, urukundo rwabo rugakura umunsi ku munsi, mbese ibyiza byose twakwifuriza imiryango nabo turabibifurije. Nifuzaga ko hari ahariho ducumbikira ikiganiro cyacu cy'uyu munsi wa none. Amazina yanjye nitwa Gringo nk'ibisanzwe, nakeka mubizi mwebwe mwese mudukurikira umunsi ku munsi. Icyo nabifuriza namwe rero nk'abadukurikira ni umugisha w'Imana, amahoro y'Imana, gutera imbere mu byo mukora byose, rwose Imana ikomeze ivane namwe. Mbonera gushimira mwe mwese mwarye ikiganiro mpaka kirangiye, murakoze cyane. Gusa nshimira byimazeyo namwe mwese mwamaze kwiyandikisha kuri iyi channel mugakora subscribe, kuko iyi ni channel imwe kumi mu Rwanda yahinebwe kuba yatangaza amakuru yizewe kandi y'ukuri. Bana natwe rero umunsi ku munsi, bityo ayo makuru akugerereho ku gihe. Ciao ciao, ndabakunda cyane, ni wa muhungu wanyu Gringo. Ciao ciao.